Intsinzi twabonye muri Yesu Kristo duteraniye mu nzu yubaka izina ryawe tungana dutya turi benshi muri aya masaha kandi dukeneye kukumva niyo mpamvu dusaba umwuka wera gutwikira ibiteraniro kugira ngo uvutse umurimo wawe n'imbaraga zawe zidasanzwe hagati mu bwoko bwawe reka ubwiza bw'Imana butwikire ibiteraniro maze imbaraga z'Imana hagati yacu kugira neza kw'Imana buri wese akunde mu mutima wiwe abeho kubohoka no gukira kuvuye mu ijuru icyubahiro kibi cyawe Mwami ni wowe dushaka kubona ni wowe dushaka kumva ni wowe dushaka kumva andi majwi yose aceceke mu izina rya Yesu maze gukora kwawe kugaragare reka Mwami twakire gukira kuvuye mu kuboko kwawe izina ryawe nihimbazwe tubisabye Imana mu izina rya Yesu Kristo amen twese tuvuge ngo amen haleluya amen haleluya mufite umushumba ugira gahunda cyane kandi witonda yabwiriza abahagaze hano ntajya arenga ngo ajye hirya Imana imuhe umugisha hari n'abandi benshi bakora batyo kandi Imana ihabwe icyubahiro ndagera aho nshaka hose
ntihagire umuntu bisitaza mu izina rya Yesu. Niba na ngombwa ko usimbuka ndasimbuka, usimbuke kuko turi mu nzu y'Imana, turi mu rugo rwa Data. Amen. Amen. Icyo ntari bukore ni ugushira isoni. Icya kabiri, impano zose ziremewe muri iri teraniro: kwerekwa, kwanura umutima, gahunda nziza n'izindi, kurobanura imyuka. Ariko impano yo gusinzira ntabwo yemewe muri iri teraniro, ntabwo yemewe muri iri teraniro, kugeza igihe dusoje iyo gahunda tukaza kuyikorera ahandi. Mbega turi kumwe? Yego. Ibyo murabinyemereye se? Icya gatatu rero, abantu bazanye Bibiliya imeze gutya cyangwa iri muri telefone, nibabishyire hejuru imbere y'umwami wacu, tubyerekane ko twazanye ibikoresho bijyanye n'aho twagiye n'umurimo twaje gukora. Imana ibaho umugisha. Amen. Umuntu waje atayizanye rero ari we biturutseho, ari we biturutseho, atari ikibazo cy'ubukene n'ibindi n'ibindi n'ibindi. Navuge mu mutima ngo Mana umbabarire, kuko narangaye nteshuka ku nshingano zanjye nk'umukirisitu. Imana iduhane umugisha. Amen. Imana iduhane umugisha. Amen. Katabira yawe rero 28 muri Matayo ni amagambo y'Imana agaruka ku butumwa bwiza twagiye twumva. Yesu wazutse, isinzi ya Yesu Kristo, inyungu twabikuyemo, tuzakomeza no kubikuramo. Imana ishimwe. Matayo 28 murongo wa mbere tugeze wa 15. Yesu yarazutse, yatuzaniye isinzi mu buryo bwose. Mwegurira ubuzima bwawe, niyo ntego tuganiraho. Yesu ni muzima, Yesu yarazutse. Icyo dusabwa none ni ukumwegurira ubuzima bwacu, akabuyobora, akabutegeka. Imana ishimwe. Amen. Dusome, ndumva twahageze. Ni uku munsi w'isabato ushize, ku wa mbere w'iminsi 7, umuseke wenda gutambika, Mariya Magadalena na Mariya wundi bajya kureba cya gituro. Habaho igishyitsi cyinshi, kuko marayika w'umwami Imana yari amanutse avuye mu ijuru. Ngo yaravuye bene data? Mu ijuru. Yaravuye mu ijuru, ngo yakoze ikirere, abirindura. Imana iratangaje. Arangije agira ate? Akicaraho. Ntiyagisize ku ruhande, yarakibirinduye, arangije akicaraho. Ishusho ye yasaga ikirere, n'umurabyo n'imyenda yeraga nk'urubura. Babarinzi byabagendekeye bite? Bamubonye bagira ubwoba, bahinda imishyitsi, basa n'abapfuye. Ariko marayika abwira abagore ati, mwebweho mwitinya, kuko nzi yuko mushaka Yesu wabambwe. Ari hano kuko yazutse nk'uko yavuze. Nimuze murebaho umwami yari aryamye. Nimugende vuba mubwira abigishwa be yuko yazutse, kandi azababanziriza kujya i Galilaya. Iyo niho muzamubonera. Dore ndabibabwiye. Bava mu gituro vuba bafite ubwoba n'ibinezaneza byinshi, birukanka bajya kubwira abigishwa be. Maze Yesu ahura nabo, arababwira ati, ni amahoro. Baramwegera, baramufata ku birenge, baramupfukamira. Maze Yesu arababwira ati, mwitinya, nimugende mubwire bene data bajya i Galilaya, niho bazambonera. Bakigenda, bamwe muri ba barinzi bajya mu murwa, babwira abatambyi bakuru ibyabaye byose. Bateranira hamwe n'abakuru, bajya inama, bagurira abasirikare ifeza nyinshi, bati, mujye muvuga muti, abigishwa be baje nijoro dusinziriye, baramwiba. Umutegeka naramuka abyumvise, tuzamwemeze, namwe tuzabakiza amakuru. Mbega abasirikare! Tugize abasirikare nk'aba ngaba mu Rwanda twakivamo. Tugize abasirikare nk'aba ngaba mu Rwanda ntacyo byaba bimaze kukibamo. Nuko bahera ko bijyanira ifeza, babigenza uko bohejwe. Iryo jambo ryamamara hehe? Mu Bayuda, ngo na bugingo n'ubu igihe bandikaga ubu butumwa bwiza, icyo kinyoma cyari kigikwirakwira mu bantu, kandi abantu bakacyemera. N'uyu munsi hari abo nzira kibivuga ko Yesu atabambwe, habambwe uriya Yosefu wa Arimataya, ngo Yesu ngo yaracitse ngo acaho barigendera. Hari abakibyigisha abashumba mu idini ntiriwe mvuga,
iyo hirya, ariko umwami Yesu yarabambwe ku munsi wa gatatu arazuka ajya mu ijuru, ubu ni muzima. Imana ihimbazwe. Amena. Ngiye kuvuga ibintu nka bingahe, 3 4 cyangwa 5 se nihuta bivuye muri aya magambo y'Imana tumaze gusoma. Icyambere tuvuga Pasika y'Abakristo ubu ngubu ko Yesu yazutse, ariko inkomoko ya byose ni Pasika y'Abayuda. Ndibuka ko ubanza ari muri 22 hari inyigisho hariya Itumba kuri paruwase, tujye twagize hafi icyumweru cyose twiga inyigisho za Pasika. Ntabwo aricyo nshaka kugarukaho, ariko icyo nshaka kuvuga ni iki: Pasika y'Abayuda uyibona mu gitabo cyo Kuva ibice 12, ukabona uburyo Imana yategetse Mose ko bazafata umwana w'intama, bavuga ikigero cye, udafite inenge namba, akaba ariwe bagomba kubikira. Noneho amaraso ye y'umwana w'intama ngo bakayashyira ku nkomanizo z'imiryango. Tugendane neza, bakayashyira hehe? Ku miryango. Imana itanga amakuru iyaha Mose ku murongo wa 12 ngo kuko muri iryo joro nzanyura mu gihugu cya Egiputa ngica abana b'imfura bose bo mu gihugu cya Egiputa. Barakomeza n'imana z'Abanyegiputa zose. Umurongo wa 13, ayo maraso azababera ikimenyetso ku mazu murimo, nanjye ubwo nzabona ayo maraso nzabanyuraho. Haleluya. Nta cyago kizababaho ngo kibarimbure ubwo nzatera igihugu cya Egiputa, kandi uwo munsi uzababera urwibutso, muzawuzirikane ubu munsi mukuru w'Uwiteka mu bihe byanyu byose. Twese tuvuge ngo amen. Ngo Imana nibona amaraso ya wa mwana w'intama, intama nk'inyamaswa yorowe n'abantu, ngo Imana gusa ikabona ayo maraso ngo ari ku muryango, ngo umurimbuzi azagira ate? Azabererekera iyo nzu yigendere, iyo nzu yose izaba amahoro bitewe n'ikimenyetso gusa cy'amaraso y'umwana w'intama uri hariya ku muryango. Mbega bizamera bite Imana nimbonaho ikimenyetso cy'amaraso y'umwana wayo? Haleluya. Yohana ati dore ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abantu. Ko yamuhamije amaraso yawe mukiza niyo yoza ibyaha twakoze, yaviriye ku musaraba ubwo nari uwo gucirwa iteka, kuko ntarimbashije kwizera ntamunyogesha yo maraso kugira ngo nganibima nyezanye Niko byagenze muri iryo joro. Marayika aratambuka Uwiteka, habaye ibyago bikomeye cyane mu Egiputa. Pasika y'Abayuda, gucungurwa kwabo, kurwa mu Egiputa bajya mu gihugu cy'i Kanani cy'isezerano, bagira umudendezo n'Imana yabo. Imana yacu ishimwe. Pasika yacu Abakristo turazirikana izuka ry'umwami wacu Yesu, ariko muri uyu mwaka twashize imyaka myinshi twizihiza Pasika, hari n'abatubanjirije benshi bayizihije. Pasika iraza gusobanura iki ku buzima bwawe muri uyu mwaka? Ijambo ry'Imana twasomye nakuyemo ibintu by'ingenzi, nibwira ko byadufasha gutekereza kuri iyi Pasika. Aya maraso ya Yesu yamenetse ku bwawe. Mbega Pasika irahindura iki mu buzima bwanjye muri uyu mwaka no mu bihe biri imbere? Ese hari ikintu gikizana cyangwa ni imihango n'imigenzo by'idini? Ndashimira Imana ko muri iyi yavuze ngo ari imbaraga
z'igitangaza mu maraso ya Yesu. Hari imbaraga z'igitangaza mu maraso ya Yesu. Mana ishimwe, Mana ihimbazwe. Gira icya mbere nabonye murongo wa mbere, natangajwe n'aba bagore munsi w'isabato ushize. Abagore Mariya Magadalena, ngo kandi hari mu gitondo musekenda gutambika, bwari butaraca. Mwibuke kandi turi mu Isiraheli, mu muco w'Abayuda nta mugore wavaga mu rugo ari wenyine. Muribuka na cya gihe hariya i Samariya, wa mugore ajya kuvoma yatunze isaha yo mu masaa 6. Nta bantu benshi bari mu nzira, kuko bitari byemeye ko umugore wiyubaha yasohoka ngo agende hanze byibuze adaherekezwe n'umugabo we cyangwa se musaza we. Aba bagore ibi mbivuze kugira ngo mwumve ubutwari, birengagije ibisiriko by'umuco, kuko hari umwami. Ngiye kuvuga ijambo rivuga ngo kuzirikana neza Yesu yagiriye umuntu bigatuma kurikirana n'igihe yamaze gupfa. Kuzirikana neza twagiriwe n'Imana, kuzirikana neza twagiriwe n'umwami Yesu kuri iyi Pasika. Aba bagore Magadalena n'undi mugore wundi, birashoboka cyane ndetse ko haba hari n'abandi, barasohoka mu gitondo cya kare bafata icyemezo gikomeye cyane, bava mu ngo zabo butari bwacya. No mu minsi ya none sinzi ko byoroshye ko wabwira umugore ngo asohoke mu nzu saa 9 z'ijoro. Biroroshye? Ntabwo byoroshye, nubwo umuntu aba yizeye umutekano. Ariko kubera ubuzima bwa Mariya Magadalena ngiye kubabwira, iyo urebye ahangaha muri Mariko 16 umurongo wa mbere, reka tuhasome turabona impamvu nyamukuru. Hano Matayo ntabwo yabivuze, ariko Mariko we arabitubwira. 16 umurongo n'uwa mbere. Aba bagore Mariya Magadalena bari bajyanywe n'iki muri uru rukerera bajya kumva ya Yesu? 16 isabato ishize, Mariya Magadalena na Mariya nyina wa Yakobo na Salome. Numva ko ari benshi, noneho hari abatubwiye babiri, hano ni benshi, bashobora kuba baranarengaga cyane. Abagore bari intwari. Si icyo gusa, bakoze mu mifuka yabo bagura ibihumura neza ngo bajye kubimusiga. Haleluya. Aba bagore rero ntabwo byari bitangiye ubu. Zirikana neza Imana yakugiriye kuri iyi Pasika. Tuzirikane neza Imana muri Kristo Yesu, ari uko babarirwa ibyaha, ari ugukizwa ibyago n'amakuba, bya bindi wibuka, bya bindi umuntu abasha gutekereza. Turazirikane neza Imana kuri uyu munsi wa Pasika. Byari byaragenze bite kugira ngo Magadalena afate icyemezo, abe yatinyuka ijoro akagenda hatabona, akirengagiza umuco wabo, agakora ku mufuka we, akajya kugura ibihumura, agashyira hamwe abandi bagore ngo bajye gusiga umubiri wa Yesu? Niki cyamusurikaga? Niki kigusunikira kujya muri korari? Niki cyasunikira kuba umudiyakoni, kuba umushumba, mwivugabutumwa, gutanga amafaranga yanjye? Niki cyasunika gukora ibyo byose? Niki cyasunikira gusura imfubyi n'abapfakazi? Nimukirebe ni neza y'Imana muri Kristo Yesu. Uyu Magadalena nureba muri Luka ibice 8 harasobanura neza ineza yari yaragiriwe ni na Yesu Kristo, bituma bizirikana kugeza ubwo Yesu aba apfuye. Bati uko byamera kose ndacyamufitiye umwenda. Ibice 8 murongo wa mbere muri Luka. Hanyuma ajya mu midugudu ni Yesu n'ibirorero yigisha, avuga ubutumwa bwiza, arakomeza. Intumwa 12 bari kumwe. Murongo wa 2, n'abagore bamwe bakijijwe ngo babe barageze batiyemwe, bakijijwe abadayimoni n'indwara. Bari nk'umugore umwe, izina rye riranditswe hano, kandi twongeye turaribona hari inyuma. Umutima ibyo akora arabizi, bifite isoko bikomokamo. Ni neza yagiriwe na Yesu, ni neza yagiriwe n'Imana, arayizirikana. Tumaze kwibagirwa Mariya Magadalena wirukanwe abadayimoni bangahe? Ngo 7. Ni ukuvuga ngo yamukijije abadayimoni, imbaraga z'umwijima aramukiza burundu 100%, yiyongera gutegekwa n'ubwami bw'abadayimoni. Na Yohana Mukakuza, igisonga cya Herode, na Suzana n'abandi bagore benshi babafashishaga ibyabo. Yesu yari umukene,
Yesu yari umukene nta kintu yari afite n'abigishwa be ngo aba bagore no bakoraga mu mifuka ibyo bakuye hariya urabona bamwe bari n'abagore b'abategetsi kwa Herode ngo nacuze igisonga cyo kwa Herode kashi bari bazifite ibyo kurya babifite bakihina mu nzu bagakorayo ugati uriya mwigisha w'ubutumwa bwiza yatumwe n'Imana ariko ni umukene. Turashimira Imana ko n'abakenera buba. Haleluya, haleluya. Yemwe bagore muri hano ko mbona ari namwe muri benshi cyane murumva agaciro kanyu mufite. Amen, amen. Aba bagore ngo bakoraga mu byabo barimo n'uyu Magadalena arakurikira kugeza ageze na hariya agiye gusiga umubiri wa Yesu ibirungo. Bagore bafite uburanga n'abakobwa mufite uburanga, bagore b'abategetsi n'abayobozi mufite ibyubahiro bikomeye, turabashaka kwa Yesu. Mwanyumvise neza? Bagore bafite uburanga n'abakobwa bafite uburanga, ntabwo umuhamagara ari kwa maraya n'ibindi kwa Yesu. Babwiye nabi. Abasore bafite uburanga n'imbaraga, abagabo bafite igitinyiro n'amafaranga n'ibindi byose n'ibyubahiro, ni kwa Yesu niho tuzagirira agaciro. Bitabaye ibyo ngibyo rero tukajya ahandi. Nanjye gukoresha ijambo ribi ariko reka ndivuge tuzabimuka. Nanjye nishyizemo tuzabiki niyo tutajya kwa Yesu muri iki cyerekezo nta gaciro tuzagira. Ibanga no kujya hehe? Pasika y'uyu mwaka iratubwira ngo zirikana neza y'umwami wacu uyu mwaka kuko yatugiriye neza. Uyu mugore abwira bagenzi be bafata ibihumura barazinduka kare cyane. Tekereza mu mibereho yawe umunsi wa none, mfite imbaraga kizigusunika. Ni iki kidusunikira mu murimo w'Imana? Ni iki cyatuma iby'Imana tubikora? Nta kindi ni ukwibuka ineza y'umwami wacu Yesu. Njye nkunda kuririmba cyane. Nkimara gukizwa nafashijwe n'indirimbo zo muri iki gitabo. Niyo mpamvu muzajya mubona mbwiriza nkanaririmba muzagirwa amagambo yankamanye. Niko nahamagawe nukagenda nyobora mu byanditswe byera ndetse n'indirimbo, umutima wanjye ukaguka. Haleluya, haleluya, haleluya. Iyo umuntu amaze kuzirikana ineza yagiriwe n'Imana aba nk'aba bagore akazinduka n'ishyaka ryinshi. Hari ahantu muza kureba imbere aho twasomye aba bagore b'Abayuda, nimutekereze ko ntabwo bambaye amapantaro, ntabwo bambaye amakabutura. Abagore b'Abayuda bashananitse ya myenda igenda ikora hasi n'umutwe batwikiriye, kandi ni abagore b'Abayuda bikwije muri ubwo buryo. Ariko ngo bavuye hariya ngo biruka. Mana yanjye, hari umugore wambaye imishanana mwabonye yirukanka? Mwaramubonye? Yashananitse niyo abigerageje biranga kubera imiterere. Aba bagore bambaye ibisura birebire bitangiye kwa kundi Abayuda babigenza nk'uko n'Abasilamukazi babigenza, ariko kuko bamaze kuvugana na marayika abwiye ngo nimugende mujye i Galilaya, ngo bavamo biruka. Abagore biruka. Haleluya, amen. Kuseta ibirenge, ko duseta ibirenge habaye iki? Zirikana ineza ya Yesu. Bidutere kwita, bidutere gukora imirimo y'Imana twanakoraga mbere. Wanyemerera ukazamura ikiganza cy'iburyo tukaririmba iki gitero cya kabiri cy'indirimbo y'Ijana na 15. Nabonye umukunzi mwiza kera yarapfiriye, yaranguza mu bugingo, nawe yaramwihaye. None ibintu mfite byose ntabwo nkikundira ibyavuze, nanjye ubwanjye nibyo
zirenze igihumbi, inzira zitangaje zo kurengera abantu bayo. Twumvise ubuhamya. Imana ifite uburyo bwinshi cyane, nkoresha imvugo ya Bibiliya, bwo kubirindura igitare. Kandi yamara kukibirindura, marayika akakicaraho ngo kitazongera gusubira ku munwa wa hariya ahantu ukundi, umuntu agatambuka akagenda anezerewe. Ibi ni ibyanditswe byera, ni ukuri kwa Bibiliya. Aba bagore hariya muri bariko twasomye ngo bagenda bavuga ngo ariko biragenda bite, cya gitare tuzi kuko bari bahari bagishyizeho bareba, cyashyizweho n'abagabo, turabigenza dute ko turi abagore? We kwisuzugura, irengera Imana, shaka Uwiteka bigishoboka ko abonwa. Noneho rero ngo bahageze, niba mwibuka amagambo twasomye, ntabwo barebye, ntibahise bareba ku gitare ngo bubuye amaso bene data. Ubu bivuze ikira, bivuze iki? Nta ndirimbo mwibutse? Nta ndirimbo mwibutse mwebwe? Abo Umwuka Wera yowe ni bande? Mana ndagira nte? Mana ndagira nte? Nduburira amaso yanjye hehe? Ngo ariko gutabarwa kwanjye kuva hehe? Mana nduburira amaso yanjye ku misozi, ego gutabarwa kwanjye kwava hehe? Mubibwire Zemera kwibira. Haleluya, haleluya. Izabyemera. Ikurinda. Ihunikira n'Imana. Irinda n'Isira. Bareba bubuye amaso, babona marayika uvuye mu ijuru, ntabwo ari ikuzimu. Kominikasiyo yacu n'Imana niho gutabarwa kwacu guturuka. Tujye dusoma Bibiliya neza, ntabwo marayika yaturutse iburyo cyangwa ibumoso, ngo yaje avuye hehe? Ibwami kwa Data mu ijuru niho gutabarwa kwacu guturuka. Itangiriro, Yakobo byagenze bite? Igihe ngo yari yiseguye ibuye, ngo yabonye urwego. Ako kantu ni gato gafite ubutunzi buteye ubwoba. Ngo yagiye kubona ngo abone urwego ngo ruturuka mu ijuru ngo rukagera mu isi. Ntabwo ari ruva mu isi ujya mu ijuru, ruturuka hehe? Ngo abamarayika ngo bamanukaga bamanuka bakongera bakagira bate? Tukabera Imana yacu mu kibindi data. Dukeneye iyi konekisiyo, ubu busabane n'ijuru, kugira ngo gutabarwa kwacu kuboneke no mu minsi mibi. Imana yacu nihimbazwe. Ngo babona marayika uvuye mu ijuru ngo yamanutse. Ariko ikinyarwanda nacyo indimi ni nziza, ntabwo bavuze ngo marayika araje ngo yegezayo. Yagize ati arihindura, arangije arasimbuka yicara hejuru y'ibuye. Kimaze noneho mbere turashimira Imana ifite ubutwari. Bari imbere bavuze ngo isinzi yarabonetse, isinzi yarabonetse. Kandi imbere y'aha ngaha ngo Yesu ari ku musaraba, ngo aravuze ngo byose birarangiye. Kandi umwenda ukingiriza hera watabutsemo kangahe? Mwongere musome neza ngo uhereye hehe? Uhereye hasi. Ihereye bivuze ngo ni umugambi w'Imana wo gushyiraho konekisiyo hagati y'ijuru n'abantu. Ntabwo ari ibihera hasi, bihera hehe? Bihera ku Mana. Ngo byose birarangiye, ngo muhawe umudendezo wo kwegera Imana, wo kwegera Imana, wo kwegera Imana. Ntumpiteho Mukiza, abe umvuka nganya ugendere baba bane nanjye
ibyaha. Dufite ubuhamya bw'abantu bari abicanyi, abandi bari indaya, abandi bari abajura batera gatarina, abandi bari abarozi, ariko kubwo guhura n'umwami Yesu ingoyi ziracika bene data. Tuzi ubuhamya, twarabyiboneye, abantu barwaye indwara z'abadayimoni n'imyuka mibi na bya karande bahuye n'umwami Yesu. Haleluya, haleluya. Aca imigozi bahinduka abantu bashya. Turashimira Imana. Ibi byatumye umukozi w'Imana Luka mu gitabo cy'ubutumwa bwiza igice cya mbere yandikira umuntu witwa Teofilo amusobanurira ibintu bikomeye. Ntabwo ari ni ubutumwa bwiza bwa Luka, mwihute nge nahageze mwanahandika Luka igice cya mbere murongo wa nyuma niwo nshaka cyane. Abantu benshi bagerageje kuringaniza igitekerezo cy'imvaho kibyemewe n'abantu rwose nk'uko twabibwirijwe n'abahereye imbere bigitangira babyibonera ubwabo kandi bakaba ari abigisha b'ijambo ry'Imana. Nuko nanjye maze gukurikiranya byose neza mpereye ku bya mbere nabonye ko ari byiza kubikwandikira uko bikurikirana, wowe Teofilo mwiza rwose, ngambiriye iki? Kugira ngo umenye ibyo wigishijwe ari iby'ukuri. Bene data, ibintu birakora. Ibi bintu by'ubukirisitu byo kwihana ibyaha ndabahamiriza ko bikora. Njye nahuye nabyo ndimo kurangiza amashuri yisumbuye, kandi icyo gihe muri za 90 kurangiza amashuri 6 yisumbuye ukagira diplome des humanités baravuga ngo ni abanyamashuri. Abenshi ntibajyaga guhinga, ntibafashaga ababyeyi imirimo. Ababyeyi baravuga bati umwana wanjye yamaze kuba umusirimu, ntiyaba akigiye mu murima, ese we yabishobora? Yaza mu rugo ngo akagirirwa aryamye, ubundi ngo akabyuka ngo akoga, ngo agatembera, ngo yabaye umusirimu, ngo intoki zaroroshye cyane ntiyashobora gufata isuka, n'umukobwa ntiyakubura. Bamwe bakarera abana babo bajeyi baryo. No mu minsi barimo barera abana baryo kuko bafite ibipangu n'imodoka n'amafaranga n'ibindi byose. Ubuzima bujya buhinduka. Tuzi umwana wawe icyatuma n'ejo bawutanarimo. Njye umubyeyi wanjye yarabintoje byangombwa n'agataka kazana igiti, tukajya mu murima tugahinga, tukahirira inka, tukikorera ibyo gusasira ikawa, bakadutuma kure mu gitondo cya kare tugasarura ibishyimbo n'amashaza n'ibigori n'ibindi byo ibintu byabaje byo kujenjeka. Kandi papa yari mwarimu, utaza kugenda ngo yari umutindi ngo ukabe ngo atateteshaga, ariko yaramenye indangagaciro kuba umwana muh'uburere ejo azabe umuntu muzima washobora no kugira icyo yigezaho. Basirimu muri hano, yemwe basirimu banyabwenge, yemwe duha abana indero yatuma bashobora no kwikamira. Imana ibahumurije kugira ngo umenye ko ibyo wigishijwe ari iby'ukuri. Ibi bintu rero urumva agasore k'icyo gihe urakandagira ukumva urakandagiye pe, ukumva pe urangiza imanite. Pastor urabizi ufite imanite, urakandagira ukumva urakandagiye bikemera pe, kumva isi wayitegese ukagira ngo niwe wambere ugiye kurangiza. Abafite imyaka iruta yanjye murabizi byari bifite agace, ntabwo ari mu minsi ya none. Uyu munsi ufite na masters na doctora abantu baratambuka, ese wajya gukandagira abantu mufite doctor ngo ni professeur, uvuga ati kazi yawe iyo ni iyawe, nanjye mfite iyanjye, nanjye mfite ibyo nkora, nibeshejeho ndataye iwanjye. Hari ikindi ariko kera hari bavuga gutyo, mwagera nko mu nzira mukavuga igifaransa turuka masava, uko abasirimu barize uvuga igifaransa mu muhanda. Nigeze ngenda mbona n'umugabo yari umujiji, umucamanza, afite umuhungu wiga muri segonderi, numva bari kugenda bavuga igifaransa, ariko igifaransa mu nzira uburyo aya mahirwe ntayabonana. Genda n'umubyeyi wanjye tuvuga igifaransa mu muhanda, ntabyo nigeze mbona. Ariko icyo gihe nyine wareba ukabona ari nko kujya mu ijuru. Aho niho umwami Yesu yansanze. Ibintu bya Yesu birakora, anyemeza ko ndi umunyabyaha. Inzoga turazireka, ubusinzi turabureka, ubusambanyi n'andi mabwa yose, tutabuze amafaranga yo gusengera, tutabuze amafaranga yo guha indaya n'ibindi. Ariko kuko twabona umwami Yesu yambwiye ko ndi umunyabyaha,
zerarangiza n'ibyo ndirimba n'ibyo mvuga shimukizo rudasiba kubimenya ni kwiza rwose duwa Yesu sinshidikanya ushobora byose arandinda yizeye wamunyaga yambwiye ko ndi umunyabyaha niba kandi zerarangiza ibyo ndirimba ndongera mbihamye ibi bintu birakora kubera ko abantu muri iyi si bagiye babona abantu bitirirwa izina ry'Imana bakorana bya bindi byose tuvuze n'ibyo tutavuze bajya bavuga ngo n'abariya tutarabona babikora bihishe. Ntabwo tubikora twihishe. Uwiteka aracyafite abahanuzi benshi batapfukamye mu bashumba, mu badiyakoni, bwirizabutumwa bwiza, abaririmbyi, abakristo, mu bacuruzi, mu bahinzi, mu basirikare, mu bapolisi, abakomeye n'aboroheje. Mwami Imana yifitiye abahanuzi benshi batarapfukamira Bayali. Izina ry'Uwiteka niryubahwe. Wandikiye kugira ngo umenye ko ibyo wigishijwe bijyanye na Yesu Kristo n'iby'ukuri kandi birakora, bifite imbaraga zo kwizerwa. Cya gatatu ngira ngo mbabwire, ni amahirwe yihariye ku bantu bashaka umwami Yesu. Umuntu akemera mu mutima we, akagambirira, agafata icyemezo cyo kwiyunga n'umwami Yesu, avuye mu byaha cyangwa se n'umukristo, umunsi kundi agahora ashaka gusabana n'umwami Yesu. Hariya marayika yabonye abasirikare bagwa igihumura hariya bamera nk'abapfuye, ariko abona abagore ngo mwebweho mwitinya. Ni ijambo ry'ihumure ku bantu bashaka Imana, abantu bashaka Uwiteka no gukiranuka kwe, n'ibindi byose bakazabyongererwa. Ngo ariko mwebweho mwitinya. Kubera iki? Ndabizi dosiye yabazanye hano ndayizi. Muje gushaka Yesu wabambwe, nta kindi. Kubw'iyo mpamvu rero muri abanyamahirwe. Yemwe abahiriwe mwe, yemwe abahiriwe mwe, yemwe abashaka umwami Yesu. Aya mahirwe ni ayanyu, aya mahirwe ni ayacu. Ndabyibuka Petero yabwiye abantu ku munsi wa Pentekote bijyanye n'umwuka wera, ngo iri sezerano ry'umwuka wera ni iryanyu n'abana banyu, ngo n'abazabakomokaho, ngo n'abandi bantu bose bazizezwa ijambo ry'umwami wacu Yesu. Tumwebweho bene data, ibi biranatwibutsa gushaka ibihe byo kubana n'Imana mu buryo bw'amasengesho, mu buryo kuririmbira Imana, mu buryo bwo gukora imirimo y'Imana. Daniyeli mu bice 10 aravuga ngo Imana yamutumye marayika aramubwira ngo Daniyeli we mugabo ukuntu wahereye gushishikarira kwingi ushaka no gusobanukirwa gusenga kwawe kwagize gute, kwarumviswe. Imana ishimwe gushaka umwami Yesu. Ariko dore ikintu mbakundiye rero bene data, ubona ko abagore bagiye kumushakira hatari. Marayika ntiyabatutse, we mwabagore mwe b'injajwa b'indanga, murabona hari uhari? Oya, kubera ko bafite ishyaka ryo gushaka umwami Yesu, icyo kirahagije. Ariko mwagikurikiye neza, kubera ko bafite ishyaka ryo gushaka umwami Yesu, nubwo bagiye kumushakira hatari, ariko bafite ishyaka ry'ibyiza mu mitima yabo. Mbatangariza iki ngiki, reka nkivuge, njya nkunda kukibwira abakristo, Imana ishobora byose izahembera abantu imigambi myiza cyane bagize mu mitima yabo, ariko hakaza ibihe bibi bikababuza kwisohoza. Ndabisubiramo, abantu b'Imana bakagambirira gukora ibyiza, ariko igihe kikaza kikaba kibiyo ntibabashe
bimugeraho. Urugero, umuntu afite umushahara mwiza ugati mu murimo w'Imana nzakora iki kintu, nyuma y'ukwezi bakamusezerera yarahize umuhigo. Imana yacu ni nanjye uvuga ngo ni imfura, ntabwo imubaraho urubanza, azahabwa ingororano za cya kintu cyiza yagambiriye. Tugambirire byiza mu nzu y'Imana muri bene data, kuko tuzabiherwa ingororano. Icyitonderwa, Imana izashyira mu rubanza abantu bagambiriye ikibi ntibakigereho, wenda bagateshwa batarakigeraho. Imana izakibabaza. Hano harimo n'abana b'abana cyane cyane b'igitsina gabo, hari gahunda bajya gusaba ku bantu badahuje igitsina. Iyo gahunda bakayibima. Mwabyumvise neza? Iyo gahunda bagiye gusaba bakayibima, bagataha bimyiza umusobanuro bakayikubyo yanaguhita, bazabibazwa n'ubundi nk'abayemerewe. Ni ibibazo bibiri bagize kuyimwa, bataha barakaye, none bagiye no kuyihanirwa bataha. Mana yanjye, mbega uburyo dukwiye kwirinda tukezwa tukaba abakirisitu beruye rwose imbere y'Imana n'imbere y'abantu. Uriya muntu wirukanse inyuma y'umuntu agashaka kumwambura ubuzima, bakamutesha ntamugereho, nta kundi turuca ku ruhande tumusimbire Nyagasani irahari. Icyayikuraho ni ukuvuga ngo Mwami Yesu mbabarira, kuko namenye ko amaraso yawe Yesu abanduho ibyaha bakoze. Hari ukuri ntababwira, hari ukuri ntababwira. N'ibindi byo tugambirira ibyiza imbere y'Imana, kuko tuzabiherwa ingororano. Igihe ni cyiza ntidushobore kubisohoza, ariko imigambi mibi twagize wenda ntitunayisohoze. Hasi turavuga ngo nanone kandi amahirwe yo kwihana aracyahari. Ubanza mvuze ibintu bikomeye, amahirwe y'abantu bashaka Imana. Icya kane rero ndimo kugana ku musozo. Yesu, bya Yesu buri wese akwiye kubimenya, akabigira ibye kandi akabibwira abandi. Marayika yabwiye abagore ngo nimuze murebe aho yararyamye. Bya Yesu ngomba kubyimenyera. Yambwiye ko ndi umunyabyaha ngahura na Yesu. Hari igihe baza ngo ariko warakijijwe, wigeze uhura na Yesu akabura ibisobanuro. Dukwiye kwibuka igihe twahuye na Yesu n'impinduka byazanye mu buzima bwacu. Mbega hari aho twavuye, ese hari aho twageze, ese hari aho twerekera. Mwami Imana dusure. Ubukristo ntabwo ari disikuru, ubukristo ntabwo ari ibintu umuntu amenya mu mutwe. Ubukristo ni uguhura na Yesu tukagira ubugingo bushya, imibereho mishya n'imitekerereze mishya n'imirimo mishya, kandi tuzaherwa n'ingororano kuri wa munsi Uwiteka ahabwa icyubahiro. Ikindi nifuza ko nabasangiza, usibye kumenya ko buri wese akwiye kubigira ibye kandi akabibwira n'abandi. Niba utari n'umuhanga, niba utari intyoza ngo umenye kubisobanura, mwinjira yavuze ngo bwira abantu gusa ko Yesu ababarira. Nta muntu uzakunyomoza ko utari umunyabyaha wahura n'Umwami Yesu. Twibuka ko yazutse mu bapfuye, ukemera ko uri umunyabyaha, ukemera ko ndi umunyabyaha, ukambwira ngo ibyaha byawe urabibariwe. Pawulo yandikira Abefeso mu bice 2 umurongo wa 8 kugeza ku wa 10 ngo namwe yarabazuye abari bapfuye muzize ibyaha n'ibicumuro byanyu, ngo ariko kuko Imana ari umutunzi w'imbabazi, ngo yabazuye bayihinduranye bazima na Kristo Yesu, ngo itabitewe n'imirimo, ngo ahubwo bitewe n'ubuntu, ngo kugira ngo umuntu atagira ikintu na kimwe yakwirata. Imana ishimwe. Amen. Kuzuka kwa Yesu ni ihumure kubizera. Ni mucyandike, kuzuka kwa Yesu ni ihumure kubizera. Natangaye bariya bagore marayika amaze kubabwira ngo nimugende mujye i Galilaya, bageze mu nzira ngo Umwami Yesu arabasanganira. Umwami Yesu agira ate? Nuvuga ngo ntabwo yategereje ko bagera, yahuriye nabo mu nzira kugira ngo abafashe urugendo, akabakomeza. Uteye intambwe imwe
umwami Yesu atera 90 atera 99. Imana ishimwe. Zaburi 32:5 nzakwigisha nzakwereka inzira. Amen. Isezerano Imana iha abizera no mu minsi ya none. Yesu ahuye na bariya bagore, indamukanya yabahaye ni shalom, bivuze amahoro, ituze, kugubwa neza. Nubwo ibibazo ari byinshi, nubwo ikibuye kiri hariya mu ijuru hari imbaraga za kibirindura, ariko kiduhagaritse umutima. Mwami Yesu arababwira ngo mwitinya, nimuhumure. Ababwira irindi jambo ngo mugende mubwire bene data. Yavugaga abigishwa be, babandi bamwihakanye, babandi ba Petero babaye ibigwari, n'abandi bamusize bakagenda. Yesu avuye mu rupfu ntabwo yagiye kubashinyagura no kubakina ku mubyimba, ahubwo yaravuze ngo nimugende mubwire bene data. Nubwo babaye ibigwari, ariko ni bene data. Bagize intege nke batinya urupfu, ariko ni bene data, mugende mubabwire. Dore itandukaniro. Haruguru gato marayika yabwiye abagore ngo nimugende mubwire abigishwa be. Murumva ubu mwigishwa, ariko Yesu aravuga ngo mugende mubwire bene data babigishwa. Ndirimbo 150 iratubwira ngo kandi iyo nyobye nkamushavuza ntareka kunkunda ntakwiriye, kandi ikisubizaho Yesu ni ukugira gute? Ni ukwibuka urukundo rwe. Kibazo Imana ifitanye nanjye nawe si uko twakoze icyaha cyane, ahubwo ni ukutihana, ni ukutava muri ibyo. Amarembo arakinguye, nimuze bene data. Pasika ya 25, Pasika ni ukuyunga n'Imana, Pasika ni ukugaruka Imana ihimbazwe. Kandi ndagira ngo kubaza iki kibazo: ese utekereje ibyiza byose Imana yagukoreye bitangaje? Urumva umutima wawe wavuga ngo mwami Imana, mwami Yesu, zirikanye kwambabariye ibyaha, zirikanye ko wanyije indwara, wanyije biriya byago n'amakuba. Nanjye ndakwihaye ndetse ngutuye n'ibyanjye, nanjye ngusezeranije kugukorera. Imana idushoboze. Ubaze n'ikindi kibazo nanjye nkibaza: ese ko Yesu yabwiye abigishwa ngo genda, nimara kubavuze ngo ni Yesu wabwiye ngo mugende mubwire bene data. Tekereza, reka nkubwire ikintu kigoye, ariko mbabarire ko nakwibutsa ikintu kiruhije. Uriya muntu wakubabaje, waguhemukiye, niba ari umwe, niba ari batatu, niba ari batanu, niba ari 10, ntabwo mbizi. Kandi ashobora kuba ari n'uwo mwitorero, wenda munaririmbana cyangwa munasenga. Urumva ufite ubushobozi bwo kuba wavuga ngo uyu muntu turirimbana, dusenga, dukorana umurimo. Nubwo yamemukiye rwose, yaramemukiye, ariko kubwo kuba kuri Pasika ya 25 nongeye kwibuka ko ari umuvandimwe wagize intege nke. Noneho hagaterwa indi ntambwe yo kuvuga ngo ni gute buriya buvandimwe bwatakaye bwaboneka. Urumva wabishobora? Uriya wakuvuze, wanakwambuye se cyangwa wakwibye, waguhemukiye mu buryo runaka, ibito n'ibinini, urumva izo mbaraga wazibona nka Yesu. Abantu ariko urabona Yesu bamusige ageze mu bihe bigoye kuriya. Buriya rero ari nkatwe, ugize amahirwe ukazuka, bagutanye kuriya, bagutereranye mu bihe bigoye. Niko ndahari noneho rero. Niko cya Petero we wari wavuze ngo iki wowe ngo ntabwo wanyihakanye, ngwino hano tubona mwebwe ko mwirukanze ngo muri abagabo. Ayo niyo magambo ahari benshi twavuga. Ugatisha ndaje mbereke none ubone njyewe n'undi muntu ahari, wenda si mwebwe. Ariko Yesu ngo byashoboka gutera inama ngo uyu nubwo byagenze gutya ni umuvandimwe, ariko wakoze icyaha ukwiye kwihana. Ni umuvandimwe, njye nawe dukwiye kwiyunga. Pasika harimo kwiyunga. Yesu akongera agahamagara abamutereranye ngo bongere bagaruke mu muryango w'ubuvandimwe. Tugiye gusenga. Ntumiteho mukiza awe ugukonganya, ugugendere
ububasha ndetse twarabitegetswe. Haba hari umukirisitu wasubiye inyuma akajya mu byaha akaba akeneye kungwa n'Imana kubw'amaraso ya Yesu Kristo kuri uyu munsi mwiza wa Pasika, yahaguruka tukamusengera. Haba hari uwagize intege nke mu mirimo y'Imana akibagirwa ineza yagiriwe, akaba asigaye yumva bireba abandi we bitamureba, akaba asigaye agenda aseta ibirenge. Nyamara bariya abagore b'Abayahudikazi twabonye ukuntu bagiye mu gitondo birukanka batitaye ku myambaro bambaye n'umuco bazirikaga, bajya kureba inkoramutima Yesu kugira ngo umubiri we bawusige ibihumura neza. Umukirisitu wasubiye inyuma asaba Imana ngo Mana ishobora byose kuri iyi Pasika nombe imbaraga ze. Tugiye gusenga, ndabasaba ko mwahaguruka tugasenga. Wifuza ko yasengerwa bwa mbere, wifuza ko wenda yaba yarasubiye inyuma, twese twifuza guhabwa imbaraga. Umushumba aradufasha gusenga. Mana ireba mu mitima izo kwifuza kwacu ibane natwe. Niwifuza ko twamusengera bwa mbere, ahari hatambuka